nari mfite ikibazo cy'amatsiko ngomba kubaza uwo mukobwa wicaye hagati yanyu mu buzima busanzwe cyangwa muri real life uri umunyamurengekazi? Ese yago umunyamurenge ni iki? Ubwo umuntu tugira ikirenge kinini uri gepfusha cyangwa n'umuyobozi w'umurenge kinikora atagari kora ikintu twiraho ngo tumenye ikinyabe kiza mu bantu ni nyawe yaje twibwirera kuko hari abantu babona wenda ukina kuriya bakaba bakwibazaho ese n'umukobwa ni umunyamurengekazi cyangwa n'umunyarwandakazi ahubwo ni comedy abakina nyine. Yagoreka nkubwire icyo kintu cyo kuvuga ngo umuntu yavuze ikinyamurenge ngo bumva ni umunyamurenge kuba umunyamurenge si ikibazo nta nicyo bidutwaye kuba oya ni nabyiza cyane ni nabyiza cyane kuba umunyamurenge ariko icyo kintu abantu nabo bazagire bakigabanya kuko nese yago ntuvuga icyongereza nese uri umwongereza oya nese kuvuga ikinyamurenge umuntu atende ku munyamurenge turaguhumurije mama. Abantu bahora bibaza niba muri real life ndi umunyamurenge nta munyamurenge nta munyarwanda ubaho turi abanyarwanda. Umuntu yavuga ikirimi nakivuga nkuko navuga icyongereza cyangwa igifaransa. Kuba umuntu yavuga ururimi nta kirimi kibaho. Kuba umuntu yavuga ururimi ni nkuko navuga icyongereza cyangwa nkavuga n'igifaransa ariko in general turi abanyarwanda. Impamvu ngiye ngomba icyo kibazo ntabwo ari uko ngewe wenda binteye ikibazo ahubwo nukomeza kureba ku ma social media abanyamurenge bava bakagira baterwa itangazamakuru akavuga ko ari uwabo cyangwa se ari umunyamurenge ntibikuro ko bose baba ari abantu kuko uyu munsi ngewe ndimo ndavuga ururimi karwumva ndimo ndavuga ururimi Spencer karwumva ndavuga ururimi Sam karwumva ndavuga ururimi umuntu udukurikiye kano kanya wumva ikinyarwanda akanyumva ibyo akumva ibyo mvuze bivuze ko we are bantu so we speak Bantu language. We are Bantu. Turi abantu and we speak Bantu language. Icyongereza sha. Icyongereza. Warize ngaho komeza umbwira. We speak Bantu language. I can speak. Urabyumva? I can speak Luganda ukabutansubiza ariko wumvisha ibyo navuze. I can speak Kiswahili ukabutansubiza cyangwa nge nkaba ntagusubiza ko numvisha icyo warushuratse kuvuga. Bivuze ko yego wavuga uhima hari hakurya iki tukabyumva ariko nkaba ntagusubiza ariko ntibivuze ko ntumvise ibyo wagize gute wavuze. Sasa mama rengo icyo kibazo gukina comedy bibaho ariko none hari gihe bihurira bikaba nka coincidence umuntu akaba yakwibaza ngo uko just afite ayo matsiko tu ikindi kintu agamije niyo mpamvu rengo baje gutyo kugira ngo wenda abantu banamenye ko ubukina bakomeze babigukundire ariko babizi ko utari umunyamurenge nkuko witwaza ba Miss Call maze iminsi mbona bamutuka abantu kumbuga nkoranyambaga ngo nuko ngo yihakanye ko atari umunyamurenge kandi koko nawe sinzi wenda niba byemera cyangwa atanabyemera ariko kuba umuntu ari umunyamurenge uko ari ntabwo akwiye kubizira kandi niyo atanabyemera uko ari nabyo ntabwo akwiriye kubizira. Uyu munsi Spencer aramusavuze ati yavukiye Kicukiro akwiye kubizira se kubera ko yavukiye mu Mutara niyo niko ashaka kuba yimereye sibyo. So impamvu nini ngo icyo kibazo niyo mpamvu hari abantu bibaza ngo ura mukobwa no umunyamurengekazi cyangwa nuko ari abarimo gukina. Abantu mukurikiye yago tago ndi umunyamurenge ni ugukina gusa kandi ganaho ndi umunyarwandakazi nakuranye n'abanyamurenge sibyo neza. Uko niko kuri kantakindi ntakibyisho nyuma n'ivyo gusa.